الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reka nizere ko umeze neza, wowe utangiye udukurikirana cyangwa se uri kutureba cyangwa se wowe ukurikirana ibiganiro bya Olenga TV umunsi ku munsi. Reka nangire nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza aho uri hose, hanyuma njye utangiye ubasuhuza unabaha n'ikaze kuri uyu munsi. Nyita Yusuf Professor. Reka nizere ko tugiye kubana neza cyane, hanyuma uyu munsi turi ku munsi w'ilaidi nk'uko ubibona uyu munsi. Uri kubona ko nambaye imyenda idasanzwe, ni ya myenda y'abasilamu, ni ya myenda akenshi twambara iteka iyo turi mu bihe nk'ibi ngibi bya kiisilamu muri rusange. So ni umunsi w'ilaidi, ni umunsi wa Eid al-Fitr, ni umunsi ukomeye cyane w'amateka akomeye cyane aho abayisilamu muri rusange ku isi hose muri rusange baba bamaze cyangwa se tuba tumaze iminsi 30 turi mu gisibo cya mwezi Ramadhani. Nongere nshimire kuri wa wundi wese witanze uko yarashoboye kose, hanyuma akitwara neza muri kino gisibo cy'amwezi Ramadhani, hanyuma na wa wundi bitigize bikundira kugira ngo abyitwaremo neza cyangwa se akaba yarahuye n'inzitizi zitandukanye. Reka nkomeze mwihanganishe, kandi Allah buriya niwe ugena buri kadari yose muri rusange. Hanyuma uyu munsi rero Eid al-Fitr y'umwaka wa 2022 ni isengesho cyangwa se ni umuhango ugiye kubera cyangwa se uri kubera ku musigiti w'ingoma, abenshi barahazi cyane. Hanyuma rero uyu munsi turi bugende tuganiriza n'abasilamu bagiye batandukanye kugira ngo banaduhe feelings zabo cyangwa se baduhe uko babona uyu munsi bagiranyije n'imyaka yagiye itambukaho, wasangaga ibijyanye na COVID byari bikaze cyane. Hanyuma kano kanya ndi kumwe n'umusheikh, reka nze ayegere hano hafi tudiganire bigiye bitandukanye. Namshe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Idi mbaraka sheikh. Takabbalallahu minal jamil. Uyu munsi turi ku munsi w'ilaidi, ni umunsi wa Eid al-Fitr. Kwanza uyu munsi witeguye gute, hanyuma unatangira unibwira n'abadukurikiye bamenye ese uyu musheikh turi kumwe bamwita gute, hanyuma dusobanure muri rusange. Amazina nitwa Abdallah Mugosi. Umunsi w'ilaidi ni umunsi ukomeye cyane ku bayisilamu, kubera yuko ni umunsi abayisilamu muri rusange ku isi hose baba basoje igisibo cy'iminsi 30. Kuba Allah subhanahu wa ta'ala yarabafashije gusiba iminsi 30 bakayigeza ku musozo bakiri bazima, bakabagera ku munsi nk'uyu, umunsi mukuru wa Eid al-Fitr, biba ari ibintu by'agaciro cyane. Niyo mpamvu usanga abayisilamu baba bagomba kwishima batakambira Allah subhanahu wa ta'ala banamusingiza mu bisingizo byiwe bikuru. Uyu mwaka wa 2022 bisa nk'aho bitandukanye n'imyaka yagiye itambukaho COVID ari imeze nabi. So ni icyo ubona ku ruhande rwa wenda uyu mwaka kidasanzwe ugerageje n'imyaka yagiye itambuka? Ikidasanzwe ni uko nko mu myaka ibiri ishize abayisilamu ntabwo bigeze bagira amahirwe yo gusari iswala nkingi, kubera mu bisibo byagiye bihita wasangaga abayisilamu basarira mu mago kubera ikibazo cya corona. Ariko ubu ngubu itandukaniro rihari ni uko abayisilamu by'akarusho baranishimye cyane, kubera yuko nyuma y'iyo myaka ibiri ishize bongeye kugaruka bagahurira muri rusange bagasuhuzanya bakifurizanya amahoro bagakora isengesho muri jamaa. Urumva ni ibintu byo kwishimira cyane, niyo mpamvu usanga ni nabyo ubona bitandukaniyeho n'imyaka ibiri yari ishize, kubera yuko muri icyo gihe gishize wasangaga basarira mu mago ugasanga kuza ku misigiti ni ikibazo kubera corona nyine niki. Ariko ubu ngubu ubwo byamaze gucisha make, urabona abayisilamu bishimye, nibibona ku maso ubona kuko bishimye nta kibazo cyane kabisa. So uyu munsi kuri wowe cyangwa se muri rusange uvuze iki muri Islamu? Uyu ni umunsi ufite ikintu uvuze, kubera yuko ni umunsi usoza igisibo cya Ramadhan. Igisibo cya Ramadhan abayisilamu baba barakozemo ibintu byinshi, barakozemo ibihagararo, barasingije Allah cyane, barasabye imbabazi, ni nako kwezi kwamanutsemo Qur'an. Usanga cyane cyane nko muri iminsi 10 ya nyuma twari turimo wasangaga abayisilamu bahagarara cyane basari basaba Allah subhanahu wa ta'ala cyane. Usanga rero nko kuba uyu munsi wa nyuma w'igisibo cyangwa se wo gusoza igisibo ni umunsi wo kwishima,
nta nubwo byemewe wenda ku muislamu kuba yakoramo igisibo kubera yuko ari umunsi n'umunsi wo kurya no kunywa no gusangira no guhishima n'imiryango n'imiryango ya Naam. Reka tugushimire cyane kandi twifuriza none gukomeza kwishimira uyu munsi muri rusange. Eh murakoze cyane. Assalamu alaykum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hanyuma reka negere umubyeyi ahangaha tugire ikintu tumubazaho gatoya hanyuma atubwire n'uyu munsi uko bimeze. Nta kibazo. Assalamu alaykum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tugusanze hano uri kuri protocole uri kugenda uhikaza uri kugenda binjira anagira ngo udusobanure kwanza uyu munsi wakire gute kubona none twongiye kubona amahirwe kuza gusari. Icyo nishimira nuko covid yatanze agahenge tukaba tumeze neza kandi turacyubahiriza no kwirinda nicyo kinshimishije. Asante sa. Hanyuma kano gafuka kaba karimo iki? Agafuka nakundi mu gusarurizamo sadaka abasiramu bagenda batanga yo gufasha abatishoboye. So urumva ko nawe yishimiye uyu munsi hanyuma abajya bibaza kano gafuka baba bafite ni agafuka abasilamu batangamo sadaka muri rusange. Hanyuma turazana none gukomeza tunaganiriza abandi basilamu bagiye batandukanye batubwira se mu by'ukuri uyu munsi bawakire gute uyu munsi uri kubona utandukanye n'iyindi minsi bitandukanye hehe watandukanye gute muri rusange. Naam, hanyuma turagira tuganiriza abasilamu bagiye batandukanye kugira ngo batubwire umunsi uko wakiye muri rusange. Hanyuma turi kumwe n'umushyirahanga reka atangira abasohoza n'abibwira hanyuma tuganire duke ku bijyanye n'uyu munsi. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeze neza? Alhamdulillah. Watangira wibwira abari kudukurikirana akantu kanya. Nitwa Nirusaba Abdul, nkaba ntuye ingoma, nkaba ndi umwe mu bayobozi ba komite y'umusigiti wa Tawfik. Naam, ndumva. Neza cyane. Uyu munsi navuga ko ari undi mugisha kuba Eid al-Fitri tuje kwisabira ku musigiti Tawfik, umusigiti unabereye umwe mu bayobozi. Kuba uyu munsi wenda twasengera ahangaha ku munsi wa Eid al-Fitri benshi twamenyereye ko tukunda kwisengera kuri stade ariko bitewe n'izindi mpamvu zagize zitandukanye byabaye ngombwa ko dusari n'ahangaha. So ni iki wabwira abasilamu ariko uri kugira muri kano kanya cyane cyane nanone muri ino minsi 33 dusoje y'igisibo cya mwezi Ramadhan? Naam, kuko tumaze iminsi dusaba stade ariko stade iri kuvugururwa. Abantu bose barabizi ko hazabera cyane. Dushishikariza abasilamu bose ko twahurira ku musigiti wa Tawfik. Naam, ndumva ari byo navuga. Neza cyane. Hanyuma uyu musigiti ubona kuri wowe uhagije ku buryo abasilamu bose bahasengera nta kibazo? Naam, kuri njye mbona uhagije. Iyo Imana yadufashe nta mvura yaguye abasilamu barakwirwa. Dufite imbuga nini. Ni nawo musigiti mukuru mu karere ka Huye. Hanyuma tugarutse ku minsi 33 ya mwezi Ramadhani, navuga ko twagerageje gusiba nk'uko byari bisanzwe. Hanyuma ubona ari rihe tandukaniro kuba uyu mwaka wa 2021 utandukaniye no mu myaka yagiye itambuka ko COVID ari imeze nabi. So nicyo ubona we gitandukanye cyane cyane uyu mwaka n'imyaka ishize ijyanye na COVID muri rusange? Gitandukanye twashimiye Imana muri COVID umwaka ushize uko tutasaye muri mu misigiti ni radio yenga twekuriye muri televiziyo ahubwo duyashimiye Imana dusarira mu musigiti dusarira ijana ku ijana dusari kiyamu leri dusari za tarawe ni ibintu byo gushimira Imana. Naam, ni ibintu byo gushimira Imana sana abasilamu twaranasabanye yewe. Hanyuma hari bamwe tudahuje idini bakunda kwibaza batetse uyu munsi hari ikijyanye n'inyama hari ikijyanye n'ibindi nk'ibyo. So ku bijyanye no kwiyegereza kuri ba bandi batishoboye b'abakene ni iki mwateganyije muri rusange azi mu musigiti wa Tawfik? Na ku musigiti wa Tawfik abatishoboye ni uko ubu itegeko ryaje rya Zakatul Fitri ubuyobozi bwo hejuru bwabuze ko tugomba kuri bagomba kwishyura kuri Momo Pay ya sadaka ya babandi batishoboye ikajya i Kigali ariko bakata bayigarura mu misigiti yacu. Ndumva ko abayobozi bacu bari baturebera hejuru niko bazabigenza. Hanyuma dusoza sinzi wenda nka message wageza kuri kudukurikira muri kano kanya cyane cyane unabishimira cyangwa se unabifuriza gukomeza kugira n'umunsi mwiza wa Eid al-Fitri muri rusange. Message naha abasilamu bagenzi banjye ni ukwegera abatishoboye bakabatumira ufite ubushobozi akabafasha tugasangira hamwe nabo. Naam, kandi nkaba nifuriza abasilamu bose umunsi mukuru w'Eid turye neza
Allah adagize akomeza duhi imigisha. Naam. Tugushimira cyane chef. Asante rawe kabisa. Hanyuma tukugenda tuganiriza bamwe nkuko mwe mubibona benshi bagiye batandukanye baje kuri no munsi w'Eid. Hanyuma hari abavandimwe hanga ndi kubona reka nabo mbegere n'abavandimwe babasha kureba ese koko abayisilamu baje gusari amategeko cyangwa se amabwiriza ajyanye n'ama COVID-19 bihagaze bite n'abavandimwe mbona hano bameze neza cyane. Sheikh assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abenshi iyo tubabonye mwambaye umwenda nk'uyu nguyu cyangwa se uniforming hizi ngizi ndagira ngo basobanurire kuki mwambaye uyu mwambaro. Ni umwambaro uturanga nk'abayisilamu. Ni umwambaro udutandukanya n'abandi bose ugaragaza idini yacu ya Islam. Ni umwambaro twubaha cyane, umwambaro duha agaciro cyane. Neza cyane. Hanyuma iyi jire umuntu yambaye kano kanya ashinzwe iki? Ubushinzwe akazi kenshi ariko ahangaha dushinzwe kureba amakarita y'abantu bikingirije hariya niba bujuje inkingo zose zisabwa nk'uko bikwiye. Uri kubona at least abenshi bari kuza bafashe za nkingo? Abenshi barazujuje kuko bisabwa n'ubundi. الله أكبر لا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله قال تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم إيمانا يومرو كان يومرو شوزي Imana niyo nyirugushimirwa ugushimirwa guhamye amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam we nabiwe n'abasangiranye indobe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kuzageza ku munsi wa nyuma dusaba Allah ko yadushyira muri abo ngabo Allahumma amin bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala ndabagira inama nanjye ntiretse yo kugandukira Imana no kuyubaha dukora ibikorwa byiza yadutegetse tureka ibikorwa bibi yatubujije. Imana iratubwira mu gitabo cyayo gitagatifu igira iti yenda benderamana nimugandukira Imana igihe cyose kandi muharanire kuzava no kuri iyi si muri abagaragu beza batinya uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabullah, i'lamu anna min ni'amillahi ala ibadihi tamamu iddata shahr ramadan. Qala ta'ala, wal tukmilu al-idda, wal tukabbiru Allah ala ma hadakum, wa la'allakum tashkurun. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, nagira ngo mwibuke kandi muzirikane ko mu migisha Imana yageneye abagaragu bayo ari ukubabashisha gutangira igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan hanyuma bakagira n'umugisha wo kugisoza mu mahoro. Imana iratubwira iti
muzuzuze igihe cyagenwe mu kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala musiba hanyuma nikirangira walitukabbiru Allah muzasore takbira mushimire Imana musingize Imana muyitagatifuze kubera ibyo byiza ibagejejeho kandi ibyo ngibyo nibyo bizatuma murushaho kuba abashimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala inna hadha al-eid fursatun li farhatin qala ta'ala kun bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala hano imana iratugaragariza yuko mu gusiburuka dushoje igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan tugomba kurangwa n'ibyishimo tukarangwa n'umunezero kuko imana yatubwiye muri Qur'an igira iti kubw'inema z'imana no kubw'impuhwe ze byaratunganye kandi byageze neza wabidhalika faliyafrahu mufite uburenganzira bwo kwishima wa kaifa la nafrah ni gute tutashimira Allah subhanahu wa ta'ala fahunaka man bada'a bi siyam shahr ramadan ma'ana wa qad intaqalu ila rahmatillah wa hunaka man bada'a ma'ana wa hum amradun bi amradin shadid ونحن موفور بصحة وعافية نبوت تتاشيني رأويتك الله سبحانه وتعالى وتواشي شجي قوة مزي إيميس بروغتاتو دوسيجي كواري يريجي نزارة كبيرة الله سبحانه وتعالى كواري يريجي إنيو تكبيرة الله سبحانه وتعالى إذن فكواتو عريكو زي كجلان دوشيني شئويتك كالي muzirikana ko hari benshi twatangiranye kino gisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan abenshi muri bo ntabwo babashije kukirangiza byatewe n'abatabarutse bava mu buzima bwa hano kuri iyi si kandi barifuzaga yuko nabo twaba twicaranye nabo kuri uyu munsi muri ibi byishimo hari abandi barwaye indwara zitandukanye zitumye ubukano kanya bamwe baryamye mu bitaro abandi bakaba bari mu mazu yabo batari kubasha kweguka twe tukaba twishimye tunezerewe nyamara bo bababaye hadihi fursatun lana ni amahirwe kuri twebwe rero tugifite ubuzima buzira umuze tubasha guhumeka ko twashimira Allah subhanahu wa ta'ala tukanezerwa ariko kandi tukazirikana n'izo mfura zifuje kuba ziri kumwe natwe kuri uyu munsi ariko bikaba bitabashobokeye ibadullah bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala nabibutaga ko Ramadhani bayigereranije n'isoko isoko alladhi qama thumma alfada isoko rirema hanyuma rikaremura rabiha man rabiha abacururije muri iryo soko abungutse barungutse wa khasira man khasira n'abahombye barahombye nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala turinginga Allah subhanahu wa ta'ala tumutakabira tumusaba yuko yajara bidaatana rabiha ibicuruzwa byacu byaba byarungutse wa an yataqabbala minna wa yatuba alayna kandi turamutakambira Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba ko yaba yaratubabariye ibyaha byacu twakoze hari abagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala babashije kwitwara neza mu bikorwa bakoze muri uku kwezi kwa Ramadhani
islamu barasije tasaddaqu batanze amaturo kujimana subhanahu wa ta'ala yabahaye waqamu biqiyami llayl aw illayal bahagaze ibihagararo bya nijoro qara'u kitaballahi alquran babashije gusoma qurani ntagatifu muri uku kwezi kwa ramadan amaru lmaruf bakoze ibyiza saadu alfuqara hari ababashije gufasha abakene n'abatishoboye aba bose bidaatuhum rabiha ni ibicuruzwa bazanye mu isoko kandi barunze hanian liman rabiha duhaye felicitasiyo ku wacuruje akunguka wa asif liman khasira twihanganishije kandi nanone uwaje mu isoko ntacuruze kandi abandi bari gucuruza Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi alhamd ahbabullah bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala alyawm yawm as-surur uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo alyawm yawm i'tida'u malabis al-jadid uyu munsi ni umunsi abantu bambaye imyambaro mishyashya اليوم يوم الاكل والشراب ويمونسي نوموسا وانبيتفو يكوريا كان يبيتفو يكوما اليوم يوم التجوال ويمونسي نوموسا وانبالي بسوراني بالي بيجراني بالي مهوري نسأل الله سبحانه وتعالى ان يديم فرحنا وسرورنا ترسل الله سبحانه وتعالى ko yaduha kuza kunezerwa no kuza kwishima lakin itidau malabis aljadid ariko kwambara imyenda mishyashya ku munsi w'iraidi walmandhar jamil no kugaragara neza ku mashusho yacu fahadha la yakfi ibi ntabwo bihagije bavandimwe b'abayisilamu alladhi yanbaghi alayna igikwiye kuri twebwe kuri uyu munsi tayyibu nafsi wa taharatu alqalbi no kugira umutima usukuye no kugira umutima w'ineza no kugira umutima w'urukundo la nafrahu nahnu wa usratina ntitunezerwe twenyine n'imiryango yacu ngo twumve yuko twanezerewe ألا تنسوا بر الوالدين وإحسانهم والدعاء لهم في هذا اليوم المبارك. هل جاءت كانت لغير إيمان محمد صلى الله عليه وسلم تقوم في تهكر يموس إبجو بكواني بكل كده إشامر لا تنسوا بر الوالدين يموس في وجوا أبجي إيباني كوافي وإحسان إليهم تموز في وجبوا كوكور لنيزا والدعاء لهم تموز في وجبوا كوكور لنيزا الأحياء منهم والأموات بابا على رتيبه نبات رابط ناكر جاوي تمني كنيزي بقوات ناكر جاوي تمني كنيزي زبقوري بات تكنيزي زبقوري بات tukanezeza abana bacu wa ummahatuna yabukuna wa abauna yabukuna abamama batubyara bahangayitse bari kurira badata batubyara bari aho ngaho babuze icyo gukora babuze icyabafasha kuri uyu munsi akharu nas yansauna abaahum wa ummahatahum abenshi mu bantu bariyibagiza bakiyibagiza uruhare rw'ababyeyi mu kubaho kwabo bakiyibagiza ko imana subhanahu wa ta'ala yatubwiye muri hadithi al-qudus ko iyo iza kubidafuha
yari gutegeka abana bakajya basusurukira ababyeyi babo. Ariko kubera kwifuha yaratubwiye iti wakoma rabuka alla tabudu illa iyahu, Imana yabahaye isezerano ry'uko mutazagira undi musenga uretse we. Wabilwalidaini ihsanan, nyuma yo gusenga Imana muzagirire neza ababyeyi banyu. Nyuma yo gusenga Imana muzite ku babyeyi banyu. Imma yabulughanna ahadihim, umwe muri bo muri aba babyeyi bacu naramuka ageze mu zabukuru, naramuka ageze mu zabukuru tukaba tukibafite bari aho ngaho, fala taqul lahuma uffin, ntuzigere ureba nabi umubyeyi wawe, ntuzigere unanamubwira ngo a igihe yaba akubwiye icyo wamukorera. Nshuti bavandimwe, abenshi mufite amahirwe yo kuba mugikiza ababyeyi banyu, ijuru ryanyu riri munsi y'ibirenge by'ababyeyi banyu. Nimurishakemo bataratabaruka, nibatabaruka ntabyo muzabona, nibatabaruka mutabatari bahaye ntabyo muzabona, nibatabaruka babavumye, nibatabaruka babagaye ntabwo muzabasha kwinjira mu ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Twite ku babyeyi bacu uyu munsi, tubabe hafi, tubahe agasukari. Murabizi karahenze, ntabwo benshi bashoboye kukigurira kuri uyu munsi. Tubahe uwo mukeri babashe kunezerwa nabo, babone icyo kurya, babone n'icyo kunywa. Wibuke imyaka bagutunze bagufasha mu mibereho, ubashakira umwambaro wo kwambara. Iyi irayidi yageraga wahangayikishaga ababyeyi bawe, ubabaza icyo uzambara, bagahangayika bashaka icyo uri bwambare. None wowe ntabwo uri guhangayika ushakira umubyeyi wawe icyo yambaye kuri uyu munsi. Buri wese yibaze mu mutima we, ninde muri mwebwe waguriye umubyeyi we umwenda wo kwambara kuri uyu munsi? Wawe umuguriye Imana imuhenge, ariko utabikoze yigaye, kandi nibiba ngombwa ave hano ajya kumushakira umwambaro. Mujye mwirinda ko umubyeyi ashobora kuba yagusabira induwa mbi, kuko induwa y'umubyeyi iragufata kabone n'ubwo waba umeze ute, nubwo waba uri iki, nubwo waba ungana iki, induwa y'umubyeyi iragufata. Bavandimwe b'Isilamu, Allah atatadhakar, ntabwo mujya mwibuka amawayiza bajya babaha, inyigisho bajya babaha z'umwe mu bagaragu b'Imana witwa Julaiji. Julaiji kana abdan salatu wa ummi, as-salatu wa ummi, ari swala na mama nkoriki, nkomeze swala ndeke mama, cyangwa nitabe mama ndeke swala? Kubera ko nawe yari azi agaciro k'umubyeyi. Arongera amuhamagara kugira kabiri, arongera umwana aravuga ati salatu wa ummi, iswala na mama nkoriki, bigenze gute nkoriki? Fasakata, umubyeyi araceceka aravuga ati umwana wanjye ntawe uhari, iyo aza kuba hari aba yayitaze. Umwana arangije gusanga arasohoka, araza apfukama imbere y'umubyeyi we aramubwira ati ya umaya anna kuntu fi sala, mama wambyaye nari ndi mu isala, niyo mpamvu ntakwitabye. Mujye mumenya ko tugira n'ababyeyi rimwe na rimwe bashobora kuba bavoma hafi, ariko kuba bavoma hafi ntibibuza yuko icyo yagusabira kigukoraho. Umubyeyi yarebye Julaiji aramubwira ati ya bunayya law kana hunaka aduun yahtasibni, iyo haza hano kuba hari aduyi uri kunshakisha, uri gushaka kunkorera inabi, ari wowe nari nitabaje mbuze umfashe, ubu ntabwo mba napfuye kuri mu isara. Ntabwo wagombaga kumva umuhamagaro wanjye
ukaza ukandabara warangira ugakomeza iswara ukagenda ugakomeza iswara. Aramubwira ati ndakuvumye, ndakuvumye kandi Imana izabigaragarize mu maso yanjye bidatinze, ngaho genda mbimbe. Hamwe n'uko umwana yari ari mu iswara ari muri ibada, umuvumo waramufashe. Umuvumo uramufata umwana ajya aho ngaho arigunga bidatinze ku gicamunsi cy'uwo munsi, nibwo umwami wo muri icyo gihugu yaje kugira ikibazo cyagaragaye ku mukobwa we watewe inda n'umushumba wo muri urwo rugo. Umukobwa ayobe ku buryo azabigaragaza ko ari umushumba wamuteye inda ibwami. Umukobwa baramufata baramutotira kugira ngo avugishe ukuri. Arangije umukobwa aravuga ati, aho kugira ngo mvuge ko ari umushumba wanteye inda, reka mvuge yuko ari Junaid, umugabo uzwi muri karitsiye utinya Imana wibombarika, we nawe bari bumuhe amahirwe yo kuba batamwica nk'uko bakwica umushumba cyangwa nanjye mubanike. Aravuga ngo wanteye inda ni Junaid. Mwami yohereza abagaragu, yohereza abantu, nimugende mumunzanire kandi mumungezeho mumaze gusenya jani yabo aho yasengera umusigiti yasengeragamo. Baramujyanye Junaid bamugeza ibwami, baramubwira bati ni wowe wadukoreye ibara. Aratungurwa cyane, ariko arangije aravuga ati haza duau ummi, iyi ni dua ya mama wambyaye, niyi nkozeho niyitumye ngera kuri uru rwego. Baramubwira ikintu rero ugiye gukorerwa ni ukubaga, ni ukwicwa. Junaid ntabwo yari afite ububasha bwo kuba ngo singewe ngo bihakane bikundi, kubera ko umukobwa nuko yabivuze yarababwiye ati nagira ngo mumbe ibintu bibiri nimubinyemerera muramvugize neza. Icya mbere, mureke mbanze nsari nsaba Imana bwa nyuma, ubundi mumkorere icyo mushaka. Icya kabiri, mumpe umwana wanjye mbanze musese, ubundi mumkorere icyo mushaka. Barabimwemereye arasara. Mu gusara yerekeje uburanga bw'imbura, aravuga ati ya Rabbi, ewe Mana Nyagasani, lam astajibu li ummi, ntabwo mama namwitabye, wa ana fi salati, ndi imbere yawe mu iswara ya Allah, fansurni, ndokora ni wowe nahaye icyubahiro kuruta umubyeyi wanjye, bari wowe ndokora, ntabwo namusuzuguye kubera izindi mpamvu, nabikoze kubera icyubahiro cyawe n'ubushobozi bwawe. Ngarutse imbere yawe ndapfukamye, uba ari wowe unusura ya Allah. Atora salamu, arangije ahamagaza umwana baramumuzanira, aramureba, amaze kumureba aramufata, afata ikiganza cye cy'iburyo agishyira ku mukondo w'uwo mwana, aravuga ati ya Abdallah, ewe mugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala, narifu jadda, tuzi sokuru, wa narifu jaddata, tuzi na nyogokuru, wa narifu umma, tuzi mama wawe, wa la narifu abaka, iso ukubyara ntabwo tumuzi. Fa biidhnillah, kubera Allah subhanahu wa ta'ala, kullu ljumhuru man huwa abu, bwira abari aha ngaha iso nine mu bana bavuze ari batoya nyuma ya Isa alayhi salatu wasalam, uwo mwana ni mu bana bavuze ari bato, aravuga ati f
فإن أمي كذا أفغاني ما تمجارا ويوغوي ومكوك أمناني وإن أبي نوجا تمجارا راعي الذي يرعى أغنام ملكي نوريا أريا مشومبا وراجلها سوكا سوكا abari baraho baratungurwa abari baraho barumirwa kandi jini barengejeho baramuhamagaza uwo mugabo arabyemera baravuga ati ni njyewe ariko ndasaba imbabazi impamvu rero yatumye iyo duwa yemerwa ni impamvu ebyiri iya mbere ni duwa junayidi yasabye ari mu isara iya kabiri ni duwa umubyeyi we yamusabiye amaze kumva ko bamutwaye yaravuze ati يا رب العالمين فإن جنيد ليس متكبر على والديه يا مانا يا سيدنا جنيد أجسد مبجي مسانجي نرى مفهومي مبتكاد يا رب فاشي نوني مانا فرق همه موره لسات كباشا كهبانيز إدوى إلى إدوى إلى فتح وفاني وإسلام إدوى مبجي إلى فتح أما كي يمات tubasuzugura bingana iki tubakosereza bingana iki umuvumo niyo ushobora gufata umuntu nk'uwo junayidi tumaze kumva kandi yari mu isara twebwe umuvumo wadufata dute tutari no mu isara agutumaho uzaze ndebe mwana wanjye ntugende mwana wanjye ndarwaye uzaze mubwire ibya nyuma ntugende ukazumva ngo yapfuye abenshi murabizi dutuye mu mijyi ababyeyi bacu batuye mu byaro aho ngaho bari bafite ibibazo mwana wanjye ko nabuze imbuto wayohereje udufaranga kuri imbuto ntakimumarira narakara akagusabira ibyo wabamuhaye nzamufata kandi nigufata ibyo urimo byose ntabwo bizaguhira ababyeyi bacu tubegere kuri uyu munsi kandi tubasabire ibyiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala silatu rahmi icya kabiri ni ukunga ubuvandimwe n'abavandimwe bacu ntabwo bikwiriye ku muyisilamu ko yaba afite umuvandimwe munsi bene rimwe bakaba batavuga rumwe mutume muhammadi sallallahu alayhi wa sallam atubwira ko abavandimwe batajya bavuga rumwe barose ibere rimwe abangabo bazabaho ubuzima bw'inzitane kandi yawmul qiyama bizabagora kwinjira mu ijuru kuko kuzuza ubuvandimwe hagati y'abagaragu b'imana bafite imwe ni itegeko dutegekwa na allah subhanahu wa ta'ala hari na baraka imana itwiga kubera yuko tutumvikana n'abavandimwe bacu uyu munsi ni ku irayi ntabwo uvugana na mukuru wawe ntabwo uvugana na murumuna wawe ntabwo uvugana na mushiki wawe bamwe ngo ntabwo nzongera kuguha salamu yanjye abandi sinzongera kwicuriza salamu yawe salamu ni iya Allah intumwa y'imana muhammadi sallallahu alayhi wa sallam abenshi muri bo muri aho ngaho muri gusabwa ko muza kwishimana nabo hari abamaze igihe batarya nk'ibyo murya hari abamaze igihe batanywa icyayi n'ibyo munywa hari abamaze igihe bafite ibibazo bibugarije mu mitima yabo barananiwe kwishima muze kugira uruhare rwo gutuma bishima uyu munsi uwo mukeri muwusange ndawawurye niba ari pilawa yijyeho hari ababa bategereje ko bazayirya ku irayidi twagera ku irayidi bamwe bagakinga ntabwo byemewe wa isilamu hari ababa bategereje ko bazaba ako kacyayi kameze neza ku munsi w'irayidi tugomba rero kugira uruhare rwo kwishima ariko twishimanye n'inshuti zacu abajirani bacu abavandimwe bacu mubitegure neza mubahamagare musangire abo bana wabagereye iki kuri uyu munsi kugira ngo nabo bishime banezerwe ari yatanu imfubyi imfubyi bavandimwe wa isilamu imana yatubwira muri korani igira iti a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahi rahmani rahim kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم
صدق الله العظيم ini aya itubwira ku mfubye mu buryo bwihari itubwira ibyo tugomba gukora mu buryo bwihari twarasibye alhamdulillah twarasaye alhamdulillah twaritanze turara ibihagararo byanjye alhamdulillah twakoze ibyiza bitandukanye muri Ramadan alhamdulillah ariko Allah atubwira ati kalla balla tukrimuna alyatim ibyo wana warakoze byose mu gihe udakoreye imfubye ikiram tukrimuna liyati ikiramu wakorera imfubyi niba ntayo umukoreye ibyo wakoze byose bishobora kukubana impfabusa imfubyi n'uwabuze umubyeyi imfubyi n'uwabuze ibyishimo imfubyi n'uwabuze umunezero kalla balla tukrimuna liyatim oya ntabwo byumvikana ibyo waba warurimo byose ibyo waba warakoze byose utagize uruhare rwo gukorera ikiramu imfubyi ngo uyigaburire ku munsi nk'uyu imfubyi uyabike ku munsi nk'uyu imfubyi uyihe icyo kugwa ku munsi nk'uyu imfubyi muzogosheshe ntabwo ababyeyi babo bagihari ngo bazogosheshe ntacyo byaba bitumariye كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين هاتوا يا ربكم مريم وتفاشا طعام طعام نيريجو وتفاشا طعام نيريجو كموسي مويو ومنازل ويبيشيمو مجيبيو بيجو وبيسانجر نمسكين وتأكلون تراث أكلا لما mujya mu nzu zanyu mukicara mukarya mukanywa mukanezerwa mukarya akila lama ibiribwa bitandukanye mukuzuza neza umuceri ifiriti inyama isamaki amata amaji byose akila lama mukarya mukanezerwa mwarangiza mukibagirwa impfubyi na maskini ubuyisilamu buri hehe abada وتحبون المال حبا جما مكل ما فرغ يعني كاني كنيزكو متاكورا ما شيء يا قوم فش ابو بان كلا اذا دكت الارض دكا دكا نمتجرز ايجيه اسي izabitangiye gushwanya afurika izabitangiye gucika mu bicecete buri muntu wese azahagarara avuga ati ibyo ntakoze nabikora ne فجاء الملك صفا صفا ابا ملائكه مزازا بعضه باجي ku mirongo aho ngaho bababibutse ibyo mwagombaga gukora mutakoze waji ayoma idin bi jahannam jahannam izabayijwe hafi kuri uwo munsi abantu bazajya muri jahannam bazira yuko batigize bagira impuhwe n'urukundo rwo gufasha abatishoboye n'abakene irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ngo nimugirire impuhwe abari hano ku isi babikeneye namwe muzagirirwa impuhwe na allah subhanahu wa ta'ala umwana w'impfubyi ku munsi w'irayidi kugira ikirema imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaririye byaribura فنظر الى ملابسه الممزقه areba mu myenda ye umwenda yakwambara nawe ngo ajye gusari imyenda yari yaracikaguritse arayibura wahtara man wajadahu atora umwenda abonye wakanda kudda min duburi uwo mwenda wari waratobotse mu kibuno fadhahaba ila almusalla mubakkiran uwo mwana yagiye ku musigiti imbere y'abandi bose ajya ku musigiti nagira ngo iyi kisa ibahe isomo bavandimwe b'abayisilamu ajya ku musigiti imbere y'abandi bose aragenda ila safi awal ajya ku isafa ya mbere mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam arinjira aza gusarisha ilayidi akibwira abantu ngo muhaguruke dusari barahagurutse
abari inyuma y'abamwana barebi uko yambaye imyenda idafuze imyenda itameze neza kandi icitse fajaruhu min khalfi bakuriye umwana bamwigiza inyuma ku isafa ya kabiri abo ku ya gatatu baramukurura bamushyira ku ya kane abo ku ya kane baramukurura bamushyira mu z'abana inyuma abana nabo babibona gutyo baramukurura umwana baramusohora ntawatekereje uwo mwana kuki yajameze atyo umwana arasohoka agera hanze y'umusigiti fawajada nafsahu wahidan munfarda asanga ni we wenyine nta muntu wundi bari kumwe fadhahaba wajalasa tahta shajara umwana yarajye yicara munsi y'igiti cyari kiraho ku musigiti fabaka bukaan shadida ararira ararira arahogora falama farahu min salatihim bamaze gusari abana barasohoka barakina b'abana banezerewe b'abana bishimye bazanye n'ababyeyi babo barakina aho ngaho umwana bakamureba bakabona arimo ararira bareba ukuntu yambaye abandi bana bakamukwena ila an kharaja nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'imana muhammad imana muhammad wari imigisha aza gusohoka fawajada subiyani yalabun mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam asanga abana barimo barakina benshi wayafurahuna asanga abana barishimye baranezerewe wayalbasuna libasa min libasa al-eid al-jadid asanga abana bose bambaye imyenda micyacya bameze neza fawajada bainahum sabiyan yabki asanga umwana umwe ari we wicaye aho ngaho ari kurira yahogoye faqtaraba ilayhi aramwegera yegera umwana bavandimwe wa isilamu faqala lahu ma yubukika ya sabi aramubaza turimo urarizwa n'iki mwana urimo urarizwa n'iki n'iki kiri kukuriza isma'u madha qala linabi sallallahu alayhi wa sallam nimwumva akagambo yabwiye intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam qala sabi umwana yaramubwiye ati dani ayuha rajul mvi imbere wa mugabo we walam yarifu annahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ntabwo yari yanamenye ko ari na mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam arambwiye ati dani wa mabi ndekundorere njye mvi imbere wa mugabo we mvi imbere arongera aramubaza mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma yubukika ya walad mbabarira umbwire ikiri kukuriza wa mwana we urimo urarizwa n'iki n'ikihe kibazo kikuriza umwana yarahagurutse arahindukira yereka mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati unduru ila hadha almalabis reba ino myenda nambaye wa mugabo we wayhak ndakwiyemye ntungumiruhande genda mbiruhande yavuze amagambo akomeye yatumye intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam agira imosiyo aramubwira ati wallahi inna abi qad mata aramubwira ati wa mugabo we nagira ngo nkumenyeshe yuko umubyeyi wanjye yitabye imana fi ihda alghazawati yitabye imana ari ku rugamba maa rasulu sallallahu alayhi wa sallam yari ari kumwe n'umugabo bitaga muhammadi sallallahu alayhi wa sallam dhahaba maahu wa rajaa wa lam yarju walidi uwo mugabo bita muhammadi wamunyereka akansobanurira uburyo yajyanye na data ku rugamba hanyuma akagaruka data ntagaruke allahu akbar الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأمي قد تزوجت بغير أبي أرموكي لتكالي كيني كي مباشي ما ممجارة يمزق شافنوني مقابوتا لداتا فأكل مالي ومقابو يراجع كمتون قواتشوسي وسكن داري ومقابو نازا تورا منزوزاتو فصلت وحيدا منفريدا عريانا عطشانا
jayan abuki kama tarani atijaje gutuma mpindu kuko mbonuko ntabwo ariko nge nari imeze ngifite ababyeyi jaje gutuma mpindu kuko mbonuko nguko wahidan munfardan ubundumu tagira ababyeyi bombi kuko no nasigaranye nawe ntiyanyitayeho uryanan namba yubusa nkuko bireba afishanan fitinyota jayan fitinzara abuki kama tarani atijewe uko mbona nuko meze mvi mbere rero nawe ugende fabaka rasulullah sallallahu alayhi wasallam inuma imana muhammad sallallahu alayhi wasallam nawararira agahinda nawe karamwica kubera amagambo akomeye uyu mwana yabwiye mutume muhammad sallallahu alayhi wasallam ari n'ijambo rivuga ngo uwanyereka uwo mutume wajyanye na data akagaruka we ntagaruka aramufata umwana aramujyana amugishije mu rugo baramwambika baramutunganya bamushakira ibishoboka byo ibyo byose bagarutse gusara salatu duhuri umwana agaruka yahindutse umwana b'abana bamubonaga karameze kwa kundi bamubona yahindutse baramubaza bati byageze bite ko waje wahindutse bitari nk'uko wari umeze kare umwana arabasubiza ati fa wallahi laqad wajadtu aban nabonye data wa umman nabonye mama wa ukhtan nabonye mushiki wanjye sa'aluhu man hum arabuba baramubaza bati aba ni bande arababwira ati mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni data aisha ni mama fatima ni mushiki wanjye abana nabo bagize ishyari mpaka bamwe muri bo baravuga bati law kana abauna intaqalu ila rahmatillah natwe hari abo dufite b'ababyeyi batagize icyo batumariye iyo baba baranapfuye natwe tukibera abana bo kwa mutume muhammad sallallahu alayhi wa sallam bamwitayeho kandi mbere batari bamwitayeho bavandi wa islam tube hafi y'impfubyi tuzifashe tuzegere tuzigaburire tuzambike tuzikorere neza iyo neza Allah subhanahu wa ta'ala arayiduha mibyiza byinshi bitandukanye hano ku isi kandi no ku munsi w'imperuka a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr barakallahu li wa lakum bil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم نعم هنما تكوى تريكم يرون أن يكوبا هو إمام Sheikh uhagarariye intara y'amajyepfo niwe wayoboye iyi gahunda ya Eid al-Fitr reka tumuhe ikaze tunaganiraho gato Assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Eid mubarak taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-amal nyagasani atwongerere twese ibyiza by'i Ramadan kandi adufashe no kugira ngo ibyishimo by'uyu munsi tubihuze twese muri rusange ikibazo cya mbere ubundi nahita nkubaza twari tumaze igihe tutabasha guhura azi nk'abasilamu gutya ijana ku ijana bitewe na COVID-19 yari imaze igihe isa nk'aho yazamutse cyane ariko alhamdulillah uyu munsi tukaba tubona ko at least byagabanutseho gatoya so ni iki wavuga kuri uyu munsi ni irihe tandukaniro wabonye nanone ugereranyije n'imyaka igiye itambuka iri uyu munsi icya mbere ni ugushimira imana no gushimira imana yo yatubashishije kuba twongiye kugira aya mahirwe yo kongera kubahiriza isengesho ry'iraidi turi imbaga kandi twegeranye bitandukanye n'ibihe bishize bya covid aho abantu batabashaga kuba babasha gusari begeranye ndetse n'iminsi mikuru y'iraidi abantu bayikoreraga mu nzu zabo ariko rero ubu ngubu ni iby'agaciro cyane turashimira imana kuba hari ubu buryo bwabayeho bwo kuba corona yaragabanutse bikaba byatumye abantu babasha kwisanzura no kwishima itandukano navuga rihari nuko abantu bari babikeneye nyuma y'igihe cyari gishize basa nk'abigunze ngira ngo mwana bibonye ko abantu bitabiriye cyane twakurikiranye inyigisho mwe tugejejeho nge nazifashe mu buryo bubiri harimo aho wagarutse
ku kamaro k'ababyeyi ku mwana ndetse unagaruka no kubijyanye no gusangira n'imfubyi abana ku mihanda n'ibindi nk'ibyo kubera iki waje cyangwa se wateguye izo nyigisho muri rusange impamvu nateguye zino nyigisho icya mbere bijyanye n'uyu munsi bijyanye n'uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo ni umunsi w'umunezero ariko uwo ari we wese wakwishima umubyeyi watishimye uwo ari we wese wakwishima umuvandimwe watishimye n'uwo ari we wese wanezerwa hari abana bababaye b'imfubyi batanezerewe hari abakene abatishoboye mu by'ukuri ibyishimo bye ntago byaba byuzuye kuko intumwa y'Imana yatwigishije ko tugomba kwishima kandi tukishimana n'abababaye by'umwihariko ku munsi nk'uyu munsi mukuru w'Iraidi ni umunsi tugomba gusangira n'abo bababaye twabyigishijwe cyane intumwa y'Imana niyo mpamvu rero nabigarutseho cyane kugira ngo abantu bataza kwirara bakaba banyamwigendaho bo n'imiryango yabo ariko bakibagirwa bo bakagombye kuba bari gusangira nabo kuri uyu munsi hanyuma akandi kabazo k'amatsiko Islam uri kuyibona gute reka wenda nibande mu ntara y'amajyepfo aho ubereye umuyobozi abasilamu uyoboye mu nshingano zawe ni iyihe mesaje wabagezaho hanyuma Islam ihagaze gute no mu gihugu cyacu muri rusange ushingira none ku ntara y'amajyepfo no mu gihugu cyose muri rusange ubusilamu uri kubona buhagaze gute mu Rwanda uyu munsi ubuyisilamu buhagaze neza by'umwihariko muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ni igihugu giha uburenganzira uwo ari we wese mu myemerere ye mu buryo bw'ubwisanzure n'uburyo bw'imibanire yabo na bagenzi babo twe rero nk'idini ya isilamu navuga ko duhagaze neza kuko ababasha gusenga barasenga kandi bagasenga neza ababasha kwambara imyenda yo bakikwiza mu buryo bw'idini nabo barabikora nta kibazo ni gahunda rero navuga ko mu rwego rw'igihugu w'Islam buhagaze neza kandi tunashimira ubuyobozi bwacu bw'igihugu cy'u Rwanda bwahaye uburenganzira uwo ari we wese mu myemerere ye by'umwihariko abayisilam rwose navuga nti twahawe agaciro gakomeye cyane kuko hari igihe twabayeho tutagafite ariko muri ibi bihe bya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda rwose ni ibintu bishimishije dushimira igihugu cyacu kandi tunashimira abayisilamu uburyo nabo bahagaze hanyuma wenda ibijyanye n'ubutumwa natanga no kubwira abayisilamu bose n'abayisilamu kazi bo mu ntara y'amajyepfo by'umwihariko nabo mu gihugu cy'u Rwanda muri rusange ko bagira umunsi mukuru mwiza bakagira umunsi mukuru w'ibyishimo n'umunezero kandi bagasabana bakomeza no gusabana na bagenzi babo badafite ububasha n'ubushobozi nanabakangurira ko kandi nanone bakomeza gahunda y'ubwirinzi bwa covid kuko covid nubwo yaduhaye agahenge ariko iracyahari abantu bakomeza uburyo bwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda ikino cyorezo ubushobozi bw'Imana kizarangira neza abantu bongere basubire mu buzima busanzwe reka tubashimire cyane hanyuma dukomeze natwe tubifurize gukomeza kwigira ride nziza ndetse tunabashimira cyane cyane ku nyigisho nziza mwatugejejeho Sheikh murakoze cyane akabari rero yari Sheikh imamu w'intara y'amajyepfo muri rusange tumaze kuba twaganira nabo byishyari byo bitandukanye tunamushimira cyane ku nyigisho nziza yagiye atugezaho muri rusange tuzaza gukomeza tuganiriza n'abandi bagiye batandukanye tugende twumve se mu by'ukuri ni iyihe opinion yabo ku bijyanye n'uyu munsi w'Iraidi ni umunsi mbona bari bahimbaho neza cyane hanyuma imbere yanjye ndi kubahabona abanyeshuri ndi kuhabona abanyeshuri bagiye baturuka mu bigo bigiye bitandukanye reka ngire bo tuganira nabo batubwire se mu by'ukuri bihagaze bite ku bijyanye n'amashuri muri rusange Sheikh assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh umeze neza inama alhamdulillah watangira wibwira abadukurikiye witwa nde hanyuma ukaba waturutse ku kicego nama nitwa Ishimwe Yakob nkaba nturutse muri groupe scolaire officielle y'Ubutare bajya bavuga ngo
rimwe na rimwe abasilamu bo muri secondaire nk'uko ngoko iyo bigeze mu gihe cya mwezi Ramadhani hari ukuntu bijya bigorana rimwe na rimwe kububahiriza cyangwa se kubaha bya indi mwifuza se nk'abasilamu bo muri mu gisibo ku kigo cyanyu bihagaze bite Namwe ku ishuri ryacu muri groupe ibintu byose bimeze neza icyo dukeneye cyose ni ukubwira abayobozi b'ikigo byose babidufashamo neza nta kibazo n'ubu ngo murabona ko twaje gusenga isegesho ry'ID turi hano ubuyobozi nibwo bwa bidufashijemo ku kijyanye n'iftari idaku byari bihagaze bite Namwe ku kijyanye n'iftari n'idaku byose nabyo babidufashamo tukabifatira ku gihe kandi nabyo bimeze neza nta kibazo namwe Hanyuma ni iki noneho geza ku banyeshuri bagenzi bawe mwa mwana ufatishije ubu rugamba nubwo biba bitoroshye mu buryo cyangwa se ubundi cyane cyane mwe mwa muri ku ishuri nta mu birumvikana umuntu w'umunyeshuri kuba yakora igisibo ni ibintu biba bigoye bitewe abari kwiga no kuba atabashije kubona ayo mafunguro ni ibintu biba bigoye ariko tugomba kubyihanganira byose ni ibintu bigize ubuzima ibyo turimo ni ku bushake bwa Allah subhanahu wa ta'ala dushyiremo imbaraga mu gisibo tugikore tugikunze tutabikora ngo nuko ari ibintu duhatirijwe tubikore tubikunze Allah subhanahu wa ta'ala azadushyira baraka mu bikorwa byacu bya buri munsi tugushimire cyane murakoze cyane tugiye tuganira n'abanyeshuri baturutse mu bigo by'ama internat baje gusari umunsi gusari sola y'ilaidi sola yabereye ku musigiti w'ingoma ndi kumwe n'abashyitsi banjye aha ngaha reka kwanza baje kubwira salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Makuru. Nimeza alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mumeze neza? Ego turashimira Imana. Murakira abanyeshuri? Ego. Mwaturutse ku kicyo? Group scolaire indatwa ni nkesha. Okay. Group scolaire indatwa ni nkesha turangije igisibo cya mwezi Ramadhani aho twari turi mu minsi 30 yo gusiba. So ku ruhande rwanyu nk'abakobwa byari bihagaze gute muri interne? Ya alhamdulillah turashima kubera ko nyine tuba tuyobowe ubugomba gufata ibyo wahawe ako alhamdulillah twafata giftari hagije nacyo byawe bitwaye Nuvuga ngo mu buryo mwe cyangwa se ubundi ubuyobozi bw'ikigo burabafashamo Namwe baradushyigikira nta kibazo Hanyuma hari bamwe bajya bavuga bati ibigo byabo ntibijya biborohereza mu gufunga abandi kubona ifutari ukaba ikibazo cyangwa sidako niki wabwira abo ngabo baba bari muri ibyo bigo ndetse n'abo bayobozi batemera ko abanyeshuri babo bafunga muri rusange icya mbere twebwe abanyeshuri twumve ko nyine iyo uyobowe ugomba kugenda n'amategeko yabyo kandi ugasaba igihe nyine byanze wagerageje nyine ubundi bavuga ati igikorwa cyose ni icya Allah Allah abazi impamvu yabigenje gutyo ariko nanone abayobozi bafite korohereza abantu ego wenda baduye iftari ntari bidako tuyigomwe ego harya tubwiye ko witwa nde Nkundusara hanyuma hari na mugenzi wangaha reka nawe umuganirizeho gatoya watangira none nawe utwibwira amazina yanjye ni Twabarugira Firdaus Habarugira Firdaus mu minsi 30 yose warayifunze cyangwa se hari iyo yakugoyeho gatoya niho babasha kwirangiza yose namwe nyine nk'abakobwa urabizi hari ibihe bigera umuntu ntasiba ariko nyine alhamdulillah iminsi yose twasibye yose twarayisibye kereka wenda ibyo bihe bigenda biba bibitu hanyuma nk'umunyeshuri uri muri interna ni iki cyaba cyarakugoye namwe nyine ikintu kitugora ku ishuri just gufata idaku nyine ni ibintu biba bigoye cyane kugira ngo abayobozi nyine aduhe uburenganzira bwo gufata idaku gusa nyine turashima Imana kuba baranaduhaye niyo futari kuba ari mu kigo cy'abapadiri nyine bakaduha buri kimwe cyose twifuza alhamdulillah hanyuma noneho niki wageza ku basilamu bose muri rusange nka mesaje ya nyuma wageza ku basilamu nifuriza n'abasilamu bose muri rusange gukomeza ku enjoyinga umunsi w'ilayidi Nam ikintu nabwira abayisilamu bose muri rusange abayisilamu bagenzi wanjye ni ukugira umunsi mwiza w'ilayidi ndetse bagakomeza nyine kubaha idini ya isilamu bagakurikiza amategeko yayo yose ndetse bagakurikiza n'umurongo mugari nyine w'abayisilamu bose mu rwanda ndetse no ku isi yose murakoze tubashimire cyane nanjye ntabwo nagenda ntabifurije umunsi mwiza ego ariko nyine kumwe bavuga ngo umuntu asenze kubera Ramadhan ntibibe gutyo amasengesho twakoraga gatanu ku munsi ahoreho inshallah salamu alaikum wa barakatuh wa alaikum salamu wa barakatuh reka natwe tubifurize gukomeza kwinjoyinga umunsi w'ilaidi shukran
hanyuma rero iyi cyari Olenga TV ndacyari Yusuf Professor hanyuma bashimira mwese rero muri kugenda mukomeza kudukurikirana ndetse na comment zanyu tugenda tuzibona tugenda tuzisoma reka dukomeze tubashimire cyane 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 behind the camera ndacyari kumwe na Shafi.